Kristo muri nje nabambanwe nawe kandi nzukana nawe ibyo nkora ibyo mvuga ni Kristo uri muri nje. Yesu ashimwe cyane mwene data nshuti y'umusaraba. Turacyaganira ku mwuka wera n'akamaro kawo. Pawulo agerageza kuganira ku Bagalatiya bari bafite ibibazo bituma abasubiza. Buriya ibibazo Pawulo yasubizaga mu bo yandikiraga byaje guhinduka ibyacu. Abagalatiya yarabandikiye mu bice 5:22 kugeza 5:23 yaravuze ngo ariko imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ukwihangana, kugwa neza, kugira neza, gukiranuka, no kwirinda. Aravuga ngo ibimeze bityo nta mategeko abihana. Ibi rero ni ibintu bishoboka cyane, kuko ibidashoboka ntabwo bari kubyandika. Iyo umuntu arabaye mushya mu buryo bw'umwuka kubw'ijambo ry'Imana arahinduka, agahinduka akanyamenya icyo Imana ishaka. Nk'uko yabyanditse 12 mu Baroma 2, yaravuze ngo umuntu w'umwuka amenya ubushake bw'Imana. Natangiye urugendo ndi kumwe na Yesu umwami wanjye, iyo nshitse intege ampa ibyiringiro ngakomeza. Ikindi, umuntu w'umwuka agendera mu kwizera. Ubuzima bwe bugendera mu kwizera, atagendeye mu mubiri cyangwa no akugakiringira Imana ku kintu cyose agezeho mu buzima bwe. Ugasanga uyu muntu agira imbabazi, agakiranuka, akaba umunyamahoro, agahesha abandi amahoro, agaca bugufi kandi agafasha abandi. Ugasanga uyu muntu afite muri we imiterere muri Kristo Yesu, nk'uko yabyanditse mu Bafilipi 2:3-4 Pawulo abandikira. Ndashaka kukubwira ibintu bikurikira. Buriya yaba twari tubyaje umusaruro umwuka wera, ni kimwe n'umuriro w'amashanyarazi. Umuriro w'amashanyarazi kuwuguha ni kimwe, ariko ibyo uwukoresha ni wowe ubimenya. Ariko n'abawukoresha ibintu bibi, abantu bashaka ronga Imana nibaha umwuka ize ari nayo ibafasha kuyobora, kubayoborera. Kandi umwuka twawuhawe ngo aze kudufasha ibyatunaniye mu buryo bw'umubiri. Niyo mpamvu rero iyo tuvuga umwuka wera, wowe wumva kuvuga mu ndimi. Ntabwo Imana duhaye umwuka kuvuga mu ndimi ni umwuka wo gukora ibitangaza. Umwuka yaje ubundi buri mu byavuze ngakora imirimo ikomeye, niwo wemeza abantu. Ngo tugire ubwoba cyane tutakimwumva, twibaza icyo twakora. Uyu mwanya unyemerera nkubwire ngo umwuka wera agomba kugufasha mu ntambaro unyuramo. Agomba kuwutandukanya n'abandi munganya ibibazo. Niba hari abantu munganya ibibazo n'ingorane, kuko ufite umwuka w'Imana ugomba kudasa nkabo. Ku ba Danyeli bari Babuloni bari abana benshi, ariko bafite umwuka byagaragaye uko bitwaye. Umwuka rero usaba umwuka ugutandukanya n'abandi, usaba umwuka utuma Imana imenyekanishwa n'uko witwara. Naho umwuka w'indimi, umwuka wo kuvuga ubutumwa ni iki? Mu kintu gikomeye mu buzima ni karakta. Imana umwuka araduha karakta, aduha imyitwarire mishya, imyitwarire tudasanganywa. Usanga umuntu agira amahoro atarayagiraga, ni umugwaneza, ntakinezezwa n'ibintu by'umubiri, ahubwo afite ubugingo buhoraho muri we. Imana ikushyigikire muri kino cyigisho turi kumwe tuvugana nawe. Nusenga ubisengere, ubisengere ubwire Imana ngo Mana ndashaka umwuka umfasha kumenya uko nitwara no mu kazi. Niyo wabana n'abapagani, abantu bazi kumwuka bohawe ngo ujyane mu rusengero. Reka da, umwuka twahawe ni umwuka wo kujya hanze, umwuka wo kubana n'umutima wanjye no kwitegeka, ni umwuka ubana n'abanzi bawe, abantu wanga kubera impamvu zizwi, kuko abisiraeli bangaga abasamariya. Ni umwuka utuma twemera no gupfa ku bwa Kristo, ni umwuka utuma Imana ihabwa icyubahiro ku bwacu. Nyemerera rero mu ntege nke nyinshi duhora twitwaza
imana irazizi ko tuzifite intege nke zikomeye nuko utanazemera emera ko uri umunyantege nkeya ubwire Yesu ngo ndabyumva ko ndi we ako ndagukeneye kandi ndashaka umwuka wera imana igushyikire muri iri sengesho ryo gusengera imana yacu kandi igira neza ndagushimiye ko waduhaye umwuka wera ngo adufashe mu ntege nke zacu byatunaniye gusubiza kubera umubiri byatunaniye gushyira mu bikorwa kubera kamere yacu wabidushoboresheje ubwo waduhaga Yesu akaza mu isi akadupfira kandi agaseka duhaye umufasha utabura kuboneka niyo mpamvu uyu mwanya nsenze nyirango uyu mwene data mushiki wanjye turi kumwe aka kanya ahabwe umwuka wera umufasha kufasha kumenya uko yitwara mu bibazo ari kunyuramo ushime kubikoze Imana mu izina rya Yesu amen Just a